Yes, sinda gusuhuje nanone ngo hayikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vili Frank nkuko bisanzwe hikaze kuri mwese abo tugiye gutangirana namwe aya makuru atari hivumbi tugakomezanya nayo kugeza arangiye aho wabuherereye hose ngo hayikaze kandi nanagusuhuje ni byiza cyane ko mwese muba mwamaze kuba tayari kugira ngo tubashe kujyana mu makuru atari hivumbi tubagezaho umunota ku wundi. Yes, reka noneho dusharinge vuba vuba aya makuru ambazaniye kugira ngo n'abandi batari bazi Rwanda Paparazzi TV babashe kuprofitiramo nabo bayimenye, ariko hari akageso nababonyeho mumva makuru mukabyumva mugatereraho mugaterera gati mu ryinyo mukicecekera ntimugerageze gusharinga aya makuru yewe sinyare nazibonye uyasharinga wese mpitamemenya ko yayasharinze, rero mukabije kumbesha nanjye nzabatuburira. Reka twihute cyane kare agaciyemo tujye mu makuru atari hivumbi nkuzaniye uyu munsi. Karabaye sasa, karabaye aho Leta Zunze Ubumwe za Amerika bidasubirwaho bamaze kwemeza ko bagiye guha Ukraine indege za fighter jet zikabakaba 15 kugira ngo babashe guhangana neza n'icyo bise umurusi wa murusi, kugira ngo bamukubite batamubabarira, bakubita inshyi mu matama, bayakubita mu matwi ntumbaze. Umurusi wa murusi ashobora kuba agiye guhanwa bimwe birenze ukwemera. Twihute noneho turebe ni ukubera iki biyemeje gutanga noneho izi ndege za fighter jet kugira ngo zijye guhangana mu kibuga cya Ukraine. Nta yindi mpamvu nyuma yaho bamaze kureba impamvu ki leta impamvu ki umurusi wa murusi akomeje kujya arasa indege zose zidegembya mu kirere cya Ukraine zivuye ku ruhande rwa Ukraine. Bose ibingibi babisubiyeho mu nama yitwa Spine Security Forum. Iyi ni inama iterana buri mwaka y'abajenerali gusa ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho bicariye bagatangira kwibaza impamvu ki indege za Ukraine zigenda ziraswa. Uyu nguyu yitwa umuyobozi wa Air Force bamwise General Charles Brown, niwe wavuyeyo mbere na mbere atanga impamvu igaragara neza, kandi nawe ushobora kuba ari wicaye aho ngaho utazi impamvu ki izi ndege za Ukraine zikunda kuraswa cyane n'umurusi wa murusi. Nta impamvu bamenye yamenyekanye umuceri wabufata bakubita aho ngaho hasi, kandi aba bajenerali impamvu bavuze yumvikanaga koko ni nayo iyi ngiyi nkusaba kugira ngo icara hamwe untize amatwi yawe noneho nyikubwire uyumve tubone noneho tunage no ku mpamvu nyamukuru bemeye gutanga izo ndege. Nta yindi bagize bati baravuga bati indege zose zikoreshwa na Ukraine mwibuke ko zakozwe n'umurusiya wa murusi. Umurusi ni wakoze ziriya ndege Ukraine yari ifite, nta ndege n'imwe yabaga muri Ukraine yaravuye hanze ya Ukraine. Ati rero ikintu cya mbere ugomba kubanza kumenya, biragoye cyane kuba indege umuntu yakoze cyangwa yenda nk'urugero nk'indege dushobora gufata hano twakoze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika tukazifashisha nk'igihugu kiri mu ntambara yenda urugero nka Syria. Ati uko zaba bimeze kose natwe turamutse turi muri iyo ntambara byatworohera cyane guhita tumenya ati indege nuyirasa mu rubavu irahita ishwanyagurika n'uyirimo nawe aganire na shetani, hanyuma ninyirasa ko hariya haturuka umwotsi byanze bikunze irahita igusha amazuru n'ibirimo batanu bose barahita bikubita hasi nabo baganire na shetani. Hanyuma rero nk'uko uri murabyumva urumva ko umuti nta wundi ziraswa kubera yuko ako izo ndege zakozwe cyane cyane n'ingabo z'Abarusiya. Niyo mpamvu unyamukuru bihutiraga cyane guhita bamanuriza indege za Ukraine zageragezaga kuzamuka mu birere. Ibi rero bose bahise babyumva bahita bamenya n'impamvu yorohera umurusi wa murusi kuba amanura indege za Ukraine. Ikindi cya kabiri no kuba nanone iki nacyo cyari ikindi gitekerezo cyavuye ku wundi mu general yitwa Patrick Elan
cyane yahise avuga ati nta mpamvu yajya gutuma Umurusiya atabasha kuba yazana n'indege zishobora kurasa iziriya yahaye kera abanya Ukraine zakoze mu myaka yashize ati bari bagiye no gutera babizi neza indege ya Ukraine ifite babona nta bushobozi bafite bwo kuzahangana nabo rero byarihutaga cyane kuba bashobora kubazengereza kubijyanye no mu kirere bakimara kumenya neza impamvu ndetse bose bakayemeranyaho nibwo batangiye kujya kugitekereza rero cyo kuba byanze bikunze bidasubirwaho yuko bashobora guha Ukraine imbunda zo ku butaka bazivuzeho bavuga ko bamaze kuziha rwose Ukraine kandi bizeye ko ihagaze neza mu bijyanye no n'imbunda ziri hasi ku butaka bati ahagaze dwa Ukraine ihagaze neza mu by'imbunda kandi n'izindi bashobora gukenera bakeneye izindi byanze bikunze twahita dufata mu bubiko bwacu dufitemo za karaha butaka tukongera tukabaha bakongera bakihanangiriza umurusi wa murusi noneho rero bikiraho ngaho nibwo nyine bakomeje gutangatangana ibitekerezo baza kugera aho batangira kureba mu bubiko bwabo indege bafite noneho bashobora gufata bakavuga bati none izireka tuzoherereze umunya Ukraine none habashe kuba yihanangiriza umurusi amukubite ikintu kitwa inshizo mu matama nahindukira bamukubite nizo mu mugongo nagira gutya bamukubite n'izo inyuma mu mutwe mbega ubwo mu yandi magambo ubwo ni kuvuga ngo ni indege ziba ziri gukindagurana n'iziri mu kirere z'umurusi wa murusi nibwo babajije umuyobozi mukuru wa Air Force urebye na mugenzi we witwa Frank Kedrin uyu nguyu ashinzwe security niwe security officer muri Air Force ariko uyu muyobozi mukuru akaba ari uyu witwa General Charles Brown ndabisubiramo ijambo barihaye General Charles Brown niwe muyobozi mukuru wa Air Force umwirabura mwiza cyane w'umusore niwe wahise ufata ijambo aravuga ati twebwe ku ruhande rwacu nka Air Force nta kibazo cy'indege dufite nyinshi cyane kandi zitandukanye ndetse dufite iz'Abanyamerika bakoze tukagira n'iza Sweden zo twabaguriye ziri hano mu kibuga ziri hano muri leta z'umwe za Amerika tukagira n'iza Europe nazo zintambara kubera ko yende ushobora kumva iza Europe ntumenye neza ibyo nshatse kuvuga ni ibiki umuryango wa Europe ufite indege bakoze zintambara nazo uraza kubuzibona aho ngaho mu mafoto zintambara ariko leta z'umwe za Amerika ikaba ariyo izifiteho cyane ububasha kuko niyo yatanze ubwenge bwinshi bwo kuzikora nazo zikaba zirimo noneho bakagira n'izindi za migi z'abafaransa bafite nazo zintambara ariko nazo zikaba ziri muri leta z'umwe za Amerika namoko agera kuri ane y'indege bagiye bavugaho ndetse bayahererekanya ibitekerezo baravuga bati byanze bikunze dufate indege 15 izacu dufateho no kuzindi z'ibi bihugu nazo zose zize kurwana bimwe birenze ukwemera tuzihe umuntu witwa umunya Ukraine agenda age guhangana n'umurusi wa murusi bati twizeye neza ko ibyo tusigaye tubaha babikoresha neza kandi ukabona ko ubu ngubu basa n'abahagarikiye uburusi ahantu hamwe batari kubuja ngo bigire imbere cyangwa bagire undi mugi bafata ati nta kindi kintu cyateye ibi ngibi n'iziriya mbunda twabahaye zirabazengereza rero reka noneho dushiremo akantu kitwa isukari n'ubuki twongeremo ako kantu noneho turebe ukuntu umurusi wa murusi icyo none haza gukora naza n'iyindi ndege natwe dufite ibindi biteretebe cyangwa se dufite ibindi birege tutavuzeho indege tutavuzeho za karaha butaka nazo natwe twahita twizifata nazo tukazoherezamo nibwo ba generali bavugaga bati intambara mureke tuyifate nk'iyacu niho kuyifata nk'umunya Ukraine rero niba aba generali bacu cyangwa abayobozi bacu ba leta z'umwe za Amerika bariyemeje gutera inkunguri ya mwana Zelensky nibakora ibishoboka byose babuha ubushobozi hano muri Air Force ya leta z'umwe za Amerika jyewe na mugenzi wanjye Frank Kedry duhamya ko tutabura indege dushobora gufashisha umuvandimwe Zelensky ariko bitabaye ibyo
tugakomeza gutanga imbunda zo ku butaka gusa ntabwo bizigera bitanga umusaruro nyawo nyawo ariko ibyiza nuko twafata indege tukagerageza kuba twazifata tukaziha uyu mwana wa Zelensky uyu mwana Zelensky noneho niba mushaka ko mwahindura intambara akirukana n'uyu mugabo vuba vuba ku butaka bwa Ukraine nta kindi turatufata muri za fighter jet n'izingizi twaguze muri Suede noneho tuboherereze babashe guhangana neza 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 no mu Rusi wa mu Rusi mwabyumvise rero mwumvise impamvu ki umurusi wa mu Rusi abari mararasa ziriya ndege za Ukraine zigerageza kugera mu kirere bakazishwanyaguza abazitwaye bagatangira kwiganirira na shitani nta yindi mpamvu niyo ngiyo nuko zakozwe n'umurusi wa murusi ndetse akaba ari we ufite ububasha ndetse na technology yazo yo guhita zihumurirwa byihuse cyane n'umurusi ya akazi kongeza amakabiriti zigahita zigurumana nta yindi mpamvu iyo ngiyo abajenerali bayishize hasi baravuga bati nidutanga izi zacu zidafite aho zihuriye na technology y'umurusi siya biragoye cyane kuba bashobora kuba bazigondera mu bajye kuzirasa yewe niyo bajya kuzirasa bashobora kurasa imwe ariko ntabwo bazirasa nk'abarasa nk'abaca ibigori cyangwa nk'abasarura amasaka ndizera noneho ubashije gusobanukirwa ibyo leta z'umwe za Amerika igiye gukorera Ukraine nuko yihimbunda reka noneho nkuzanire mu yandi makuru no mukanya gatoya cyane.